Ni kuri Mama Charlene official ndetse na Kwizera Yesu TV imbere ya kamera murahabona ababyeyi beza ni Mama Pastor ndetse na Evangelist Mama Charlene reka dutangire dusabe Mama Charlene dusengere Imana turagushimye muri aka kanya mwami tugushimiye ko watwongereye iminsi yo kubaho kugira ngo tubashe gutunganya ibidatunganyije kugira ngo tube umuyoboro w'ibyiza tugeza ku bwoko bwawe aka kanya turi imbere yawe ndetse n'imbere y'ubwoko bwawe ushimwe Imana hanyuma turimo kungurana ibitekerezo kugira ngo ubwami bwawe bwaguke izina ryawe rigere kure kandi izina ryawe rigire imbaraga mu bantu mana turagusaba inkunga yo kubana natwe uduha amagambo y'ubwenge kandi y'ubuhanga amagambo yubakaba dukurikiranye kugira ngo barusheho kumenya no gusobanukirwa iby'inzira ijya mu ijuru kandi babashe no kumenya uko bakwiye kuba inaha mu isi turasenze cyane ngo udufashe muri uyu mwanya ukomeye icyubahiro cyawe kigaragare kandi ubwami bwawe bari bwo bwamamara mu izina rya Yesu Kristo amen amen reka tudatinze twihute tugiye kunsanganyamatsiko nifuje ko tuganiraho ko hari ijambo rikunda gukoreshwa mu bakirisitu bamwe na bamwe mu nsengero zitandukanye ugushyeshyenga ngo izabashyeshyenga abaca mu masezerano izabashyeshyenga iri jambo bundi ni ijambo hari ikintu kenshi abarokore bakunda kuvuga ikintu mu kigare yego ariko wabaza umuntu utiziza gushyeshyenga niki ntamenye ibyari byo ubundi iyo bavuze gushyeshyenga iri jambo rikomoka he rishatse kuvuga iki murakoze mama pastor ari kutuguhera murakoze cyane reka iri jambo turisome nyine muri bibiliya nkuko ryanditse muri Danieli igice cya 11 umurongo 32 Danieli 11 umurongo wa 32 reka tuhasome mu izina rya Yesu waranditse ngo abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga na gace kamwe ku murongo reka tugarukirizaho ngaho abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga iri ni ijambo rikomeye harimo guca mu isezerano yego no gushyeshyenga no kubashyeshyenga kubabeshya kubabeshya kubashyeshyenga ni ibintu bitatu bibintu bishatse kuvuga iki ubundi harabiningira imana abiringira imana ubundi bayoborwa n'amasezerano isezerano y'imana abantu bakaba rwose bari mu masezerano kandi imana yaravuze kandi koko imana dusenga iravuga igatanga amasezerano noneho rero hari abantu baca mu masezerano Imana yo ntabwo yica mu masezerano ya Imana yatanze isezerano iba yaritanze ariko rero abantu bajya baca mu masezerano noneho bakirengagiza iby'Imana yababwiye bagatandukira bakava mu murongo w'Imana bagakora ibyabo bagaca mu nzira zabo abo rero nibo baba baciye mu masezerano rero uwabahaye amasezerano iyo abonye bayaciyemo nawe ntabwo bimushimisha niba Imana iguhaye amasezerano warangiza ukayacamo ugatandukirwa kuri ibyo wishakiye Imana yaguhaye amasezerano nayo irarakara aha rero niho ijambo ribonetse rikomeye ngo abo baca mu masezerano nayo izababeshyeshya kubashyira nicyo gihembo cy'abaca mu masezerano ni ibintu bikomeye ni ibintu bikomeye kandi no mu buryo busanzwe uretse Imana n'abantu bwacu iyo uri kumwe n'umuntu mwaragiranye amasezerano mu buryo bunuwa amasezerano atangwa mu buryo butandukanye hari amasezerano bashakaga bagirana hari aya inshuti zigirana ababyeyi n'abana ibintu nk'ibyo ngibyo rero iyo umuntu aciye mu masezerano mwagiranye mu by'ukuri abahemutse abahemutse mu kinyarwanda ho bavuga ko ari gutatira igihango ni igihango mwagiranye ni ukuvuga ngo umuntu atatira igihango rero iyo umuntu atatira igihango iyo umuntu aciye mu masezerano mwagiranye mu by'ukuri abahemutse bakoze ikintu gikomeye kibabaza wa wundi bagiranye amasezerano rero iyo ubabaje umuntu mwagiranye amasezerano byanze bikunze nawe ni umuntu nyine ntabwo gahunda nziza yaragufiteho ikomeza kubera ko uba wabyije aha rero ni ibintu bikomeye cyane tugira ngo abatwumva bajye babitekerezaho kubera ko Imana twiringiye ni Imana yo kwizerwa ni Imana idusezeranye ibyiza ariko iyo duciye mu masezerano tukitwara ukundi tukitwara uko idashaka ni ukuvuga ngo nayo birayibabaza kandi Imana iyibabaye nayo ntabwo yiyumanganya ntabwo yiyumanganya kuko kwera kwayo
ntabwo kugendana nanone n'amakosa yacu n'amafuti n'ibintu bihabanye iyo mpamvu rero y'abantu baciye mu masezerano byanze bikunze nayo ngo ibabeshya kubashyeshenga nuko uvuga ngo hari ukuntu abantu bava mu byizerwa bakajya mu byaha noneho bagasigara bishuka yego cyangwa se bashuka abandi kuko burya kandi baba babizi ariko noneho bagashaka kwerekana ko bakibihagazemo bakiri mu murongo bakiri muri amasezerano yewe bakagaragaza n'ishusho nziza burya nabo ubwo abahubwo baba bari kwibesha ariko hari igihe bigenda gutyo kugira ngo noneho nabo banishuke bibeshye ko bakibirimo bibeshye ko bakiri muri amasezerano bibeshye ko bazasura kandi bitazakunda aho rero niho Imana ivuga ngo izabeshya kubashyeshyenga niyo mpamvu bazategereza wenda ntibagiye nibyo bageraho n'ubwo ari cyo nabivugaho okay mama chave gushyeshyenga nyuma y'ibyo bintu nkuko umubyeyi yabivuze urabivugaho iki gushyeshyenga ni ijambo ribi ni ijambo ribi ufite nka sheri yego agushyeshyenga akaba ari kugushyeshyenga aho ngahukuraho uramutse ufite nk'inshuti mu buryo busanzwe ukamenya ko ari kugushyeshyenga nuko ugomba guhita umwicaho kuko ishye kugushyeshyenga bigira icyo bigirana isano n'uburyarya bijyana icyaha ishyano kimwe ni mubyara w'ikindi kuko kugushyeshyenga ni nk'umuntu ushobora kukwemerera ikintu ariko azi ko ntacyo azaguha akakubeshya ati nzakugirira gutya ariko ku mutima ntabyo uzabona yego akakubwira ati ndagukunda ariko mu mutima yego n'umuntu mbese navuga ngo bafite indimi ebyiri kuri wowe n'umuntu ukubeshya ibintu kandi bitagize gute bidahari iri jambo rero mureke mbabwire abarokora Imana yivuganye natwe Imana yaciravuga turishima Imana yarambwiye cyangwa se tukifuza nuko Imana igira ite itubwira ariko aka kantu kitwa guca mu isezerano Imana iba yavuganye nawe ikakubwira iti nduwiteka nzagukorera ubukwe hanyuma ugaca mu isezerano ugasambana ukongera ugaca mu isezerano ugatwita yego mu buryo butagize gute mu buryo bwo gutwita mu buryo butateganyijwe nango n'uburyo bwo gusambana yego kugira ngo byumvikane neza ariko kuva hanyuma wabyaruye uwo mwana nindukanagira gute ukayikuramo urumva yakoze ibyaha yariciyemo ntiyarindiriye ubukwe ntiyarindiriye ubushake bw'Imana yakasemwe isezerano mo kabiri yamubwiye ngo izamwubakira urugo hagati aho rero nayo ikicara iti buretse yego ntiwanze guhagararaho nagutegetse yego ikamushyeshyenga kuri akuntu ure gushyeshyenga kw'Imana nimba hari ikintu keze muri iyi minsi ni imvugo yo gushyeshyenga abantu yego ugasanga umukobwa yakoze ayo manyanga nta muhanuzi wabimenye nta muntu n'umwe umuzi azwi n'umutima we wenyine ariko ngo agiye gusenga kandi yajya gusenga agasenga asengera ubukwe atagiye no gusaba Imana imbabazi ku manyanga yakoze Imana nyine ikamushyeshyenga ikanyura mu baki mu bahanuzi kandi ibi bintu byabaye kwa Habu yego ibi bintu nimba ari umuntu wambabaje ahabarimo ahabo ngo ahamagara abahanuzi ngo bamuhanurira amahoro yego ariko ngo Uwiteka ari mu ijuru ngo aravuga atari ko ushaka guhana habo yego kuko yishe nabo amutwarira n'uruzabivu kandi ngi Uwiteka narabigambiriye ko nzahorera amaraso yande hanyuma ngo ubwo aragiye gutera agiye kujya ku rugamba Uwiteka ubwe aravuga ngo ndakurahe umuntu wo kumushukira yego abantu bihangane ndakurahe umuntu wo kumushukira ngo amubwire ko nzatabarana nawe nibura mwituri agwe ku rugamba umwuka w'ikinyoma tuwite mwami untume ngenda kugirayo maze ngo umwuka w'ikinyoma wiyoberanyiriza mu muhanuzi ngo aragenda imbere ya Habu aravuga ati umva uko Uwiteka avuganye nawe aravuze ngo azakugenda imbere ahataringaniye aharinganiza ibihindizo by'ibyuma zabicamo kabiri inzugi z'imiringa ibintu nk'ibi tabara muzajyana kandi muzatabarukana Uwiteka aho yicaye kuri misiyo yari afite yo kumukorera ibyo ati sawa nuko nabishakaga undi ngo ajya ku rugamba hanyuma uriya muheto ntabwo ari uw'umusirikare ni umuheto wari urimo imbaraga z'Uwiteka Uwiteka mutera ngo gufora umuheto apfa ngo kurasa ariko Uwiteka arawuyobora
ntiwagira undi muntu ukatira ugenda ukata paka kwa habu uramuhinguranye arangije atangira kuvira he mu igare ariko ngo amaraso kuko iteka yavuze ngo ahimbwa zaririya ma raso ya robote ni naho nari gatira yawe ubuteka ari yaranja ngo basa nk'abamukurura bamukururira muri ka kagara komeza kuvira ariko kugira ngo amaraso avire hahandi handi Imana yavuze rero abantu bakishima bagira ngo yavuganye nande yambwiye ko izangirira gutyo nk'ubu hari amasezerano Imana ikubwira ukirya urwara kugira ngo umve ko ari wowe ubu ni ngewe kandi burya bari wowe yego kuri kubwira ni kimwe kuririnda ni ikindi ibi bintu abantu bihaye ngo Imana igira imbabazi ngo igira gute bagakora ibyaha bakabigotomera bamenye ko gushyeshyenga ari cyo gihembo cy'abaciye mu isezerano nibyo ni ikintu bajye babimenya ari bibiri iyo Imana yavuganye nawe ngo izagukorera ibyo ngibyo utarukwiye utanakekaga uyitinye kandi uyubahe kuko nupima gato ukaye yicama isezerano izagushyeshyenga igikwemerera ibidahari uzategereze umene nk'utegereza imvura yo yo mu mpeshyi hanyuma ahangaha abantu bashobora guhita bavuga bati se hari abantu baho badakora ibyaha bageze mu ijuru niba kugusesenga Imana iduhaye ibyo ngibyo kandi birinda isezerano ririndwa kuko umuntu atakoze ibyaha aba bantu basubizwa iki ikintu rero cyo gukora ibyaha kandi abantu ari abakristo ntahabwo cyemewe kubera ko twarakijijwe twihana ibyaha okay ndabyemera ko ntabwo turagera aho satana adatera ibuye sibyo ariko reka njya nkunda kuvuga ku bintu bibiri kuko hari abantu bajya banibeshya ko hari abakristo kandi atari bo hari n'abandi bakristo kandi nyaba kristo kandi batabyizi yego ari nacyo kizabatandukaniriza mu mibereho yacu ya buri munsi niba uri umukristo nyamu kristo warakiriye Yesu kwihana ukagera wa mwanya wo kuvuka bwa kabiri suko utaragera aho satana adatera ibuye ariko icyaha ugize ibyago reka mbyite ibyago ugize ibyago ukanakigwamo ubura amahoro uranababara ko wacumuye ikintu ihutira niki nukwihana kwihana kugira ngo wongere ugire amahoro ariko umuntu w'Imana reka nkubwire niba ukora icyaha ukumva ntikikubujije amahoro bugacyo ukagisubiramo ukongera ukakibamo ntabwo wavutse ubwa kabiri burya waribeshye kuko abana b'Imana nyakuri iyo bagize ibyago bagacumura babura amahoro kuko ikintu cya mbere kikubaho iyo wakosheje uri umwana w'Imana ni ukubura amahoro nawe ubwawe ukumva ubuza amahoro ukongera ukayashaka kuyashaka ni gute ni ukwihana niba ukora ibyaha ntiwihane ntabwo wakijijwe icyo ntibatangarizemo amanya n'umwuka w'Imana kuko umwuka w'Imana uba muri twebwe iyo dukosheje niyo uvuze nabi ubura amahoro ukamenya ngo wakosheje aho ngaho niho wari uvuze ngo ese ngo ko turi mu isi kandi tukaba ducumura hato na hato ntabwo umuntu w'Imana acumura hato na hato ya iyo agize ibyago akagwa mu cyaha arihana ugira ngo yongere asubire muri wa munezero yongere asubirane mu busabane na Yesu nuko yihana ubwo ni wa mubyaha igihe cyose ukumva nta kibazo ufite umuntu w'Imana uzakizwe njyo nakwifuriza uzakizwe abantu benshi bashobora kuba barimo gushyeshyengwa bazi dufite ibi baranditse amasezerano niyihe mpamvu umuntu ushanga afite amajenda nk'icumi uhera mu myaka ingahe ugasanga yaruzu yarabwiwe bikarangira abahanuzi aribo babaye binyobinyoma ese ntabwo byaba ari ugushyeshyengwa cyangwa ni amasezerano cyangwa se navuga ko ari amasezerano adashyitse ni ugushyeshyengwa kuko turebye imibereho y'abantu muri igihe nk'uko wabivugaga abantu basubiye inyuma ntabwo abantu bagikizwa by'ukuri ntabwo abantu bagihagaze mu murongo by'ukuri tutagiye kure twese turabibona mu matorero dusengeramo ntabwo abantu bagikizwa by'ukuri ntabwo abantu bakihana by'ukuri abantu bihesha amahoro mu byaha ari nayo mpamvu nyine bashyeshyengwa hane mpamvu batunze amasezerano adasohora nuko bakora ibyaha nkana kandi bakagira umwuka w'Imana ntabireba kandi arabibona tuvuge nk'ikintu cyo
cyo kutababarira ikintu cy'inzangano ukabona abantu rwose ntaga abantu bagikundana icyo kiriho turakibona abantu rwose ukabona nta ntibagikunda umurimo w'Imana ntibagikunda abakozi b'Imana ntibacyubaha ijambo ry'Imana ntibagikunda gusenga ntibakunda byandi byo mu minsi y'imperuka nuko ngo byasohoye mu itorero ibyo rero nibyo bituma abantu bashyeshyengwa nuko iminsi ya nyuma yadusohoyeho nkibaza aba bahanuzi bo bashobora kuba bahanura ariko nabo bari mu bashyeshyengwa si ubuhanuzi nibuzima reka nkubwire nuko wenda abashyeshyenga badashobora kuvuga ati ndaguhamije ariko umuntu iyo yagutuburiye nawe arabimenya ko yagutuburiye kuko iyo umuntu ari mu mwuka niyo ari mu mubiri arabimenya niyo ari mu bibindi bidayimoni bye by'ibibaraga bye harabimenya abimenya kandi reka nkubwire si uwo wenyine ugomba kubimenya nawe nyiri uguhanurirwa urabimenya ariko se mbabarira umbwiza ukuri Imana ivuganye nawe ko izakugeza kure uri umugabo sibyo hanyuma hiryiriya ufite indi biro ya kabiri yundi mugore kandi uri umukozi w'iki w'Imana ugize ibibazo mu kazi Imana yarakwemeye kukuzamura mu ntera urirukanse ngo ujye gushaka umuhanuzi yego umuhanuzi wange araje arakubwira ati uwiteka aravuze ngo yakubwiye ko atazivuguruza akuzamuye mu ntera wowe ubundi ni gute wumva ko ugomba kuzamurwa Imana mwamenyanye utarabindaya wabaye kabwera Imana mumenyana utari igisambo none wabaye igisuma Imana mumenyana uri mu murongo none imbere yawe haba imihanda nka 80 ari nyiri uguhanura ibinyoma ari na nyiri uguhanurirwa ni ibintu baba bageze gute baba bizi Imana irakuzamura mu ntera kugira ngo ukomeze ubone ayo guhonga indaya koko Imana irakuzamura mu ntera kugira ngo ukomeze kunywa whisky ukoze Imana isoni wowe nyiri uguhanurirwa wowe ba Imana igwa promotion yo kumaza iki bara rero bose baba biziranyeho ari n'igihe umuntu agwanura ibintu byiza by'imigisha aho wicaye nyene ugana shedekanye Imana yambwiye n'ukuntu ndya abana na ba nyina ubwo rero ni ibintu abantu baba bazi cyane usibye kujijisha bakunzi bacu reka tusoreza hano iki kiganiro ngira ngo wowe uri mu ruhande rw'ushyeshyengwa urabizi waba uri umuvugabutumwa waba uri umuririmbyi waba uri umunyamasenge ndibwira ahantu hose n'ibyiciro byose ariko icyo twasoza twifuriza abantu ni ukugira ngo bave mu mugabane wo gushyeshyengwa ahubwo bagume mu murongo basaba Imana imbaraga kugira ngo kuko uri kumwe nawe niwe muzabasha kubana nawe rero reka tubabwire ngo umurongo tuwuhindure ufate ingamba nzima reka dusabe mama pasteur adusenge Mana turagushima kugwishye kiganiro tugize turingize kugira ngo kitwubake mana udusubize ku isoko buri wese yibaze aho ahagaze kandi buri wese ashake guhagara mu murongo mwiza kubera ko dukeneye Imana mu gihe nk'iki Imana turayishaka gusa iri kutureba yo ntitubone ntabwo iri kutubona aho idushaka abantu bagiye muri byinshi Imana itemera ariko mana ndasabye kugira ngo wongere udusubize ku isoko uha abantu kwibaza no guhagarara mu murongo mwiza no guhagarara mu masezerano neza no kuyarinda mana kugira ngo ajye abasha gusohora urakoze rero iki kiganiro kizafasha imitima ya benshi n'ukuri buri wese azasubire ku isoko twese dukeneye Imana kandi n'ukuri Imana irahari kandi irakora turasabwa kujya mu murongo no kujya ku rufatiro rukwiriye tukihana tukamaramaza n'ukuri kugira ngo Imana nayo ibashe gukora urakoze rero mana ngakomeza kubana natwe ubane n'abatwumva twese uduhe umugisha kandi uturinde muri byose kugira ngo umwami Imana yacu aho turi hose mu byo dukora byose mu byo tuvuga tujye duhesha izina ryawe icyubahiro byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen, amen.